Reka tugashyireho agafoto ka Bruce Melodie ari gusaba The Ben selfie. Umuntu ubabayeho muri Amerika imyaka irenga 5. My friend abafite IQ yindi. IQ The Ben ntago yagenye ni umva. IQ ya The Ben ntago yagenye ni ya Bruce Melodie. The Ben is very look nice. Agaragara nk'umuhanzi. Yego. The Ben yagenze henshi. Yes? The Ben yabaye America. Isura ya The Ben ufata n'isura ya Bruce Melodie ubishyire ku munzani. Ubwo rero filime ngo zatangiye muri ready tujye ngiye kubahereza amakuru from A up to Z. Mu kigande ngo babwita ubuki. Ubunyenyoko. TS reka nizere ko nubundi mumeze fresh cyane mwe mwese mukurikira Kabas TV show ni cano nubundi twababwiye ko tuzaya tubagezaho ibiganiro bitandukanye amakuru atandukanye udushya tutandukanye update yose nubundi uyisanga hano kuri Kabas TV show ariko noneho uyu munsi navuga ngo nakarusho kuko tugiye kwakira mwe nyewe CEO ubundi tubashe kuba twaganira byinshi cyane bitandukanye ariko by'umwihariko ntago twatangira tudashimiye abantu muri kudusupportinga ngira ngo murabibona ko Kabas TV show mugiye to tuyitangiye hari abantu bamaze kwikurikira bakanze like abakanda subscribe and murabona ko tumaze kuba benshi mukomeze mukande subscribe mutwandikire muri comment ewan ubundi natwe dukomeze kuhababera umunsi kuwundi ntago tuzigera tubatenguha siho tuguhaye ikazi wawe mu rugo. I'm the one swagalific mukata kakansi kakambwa tukanko kanchukanga kasuka jende muka mpita seti lenzo nyiri lezo mwenchi na babere ihurizo bibazi bibazo wadafiti hivi subizo wana ina njie kurapa sati ati narina njie kurapa nuko injira lero uyu mugabo mureba kuri kamera niwe aona fondateri CEO akani na akai haji bukora harakani ni wajiwe harakani ni wajiwe the number one ubusesenguzi original the number one bize mfite namazina menshi nuko narapiye makuru ntago wabyumvishe kuko nabikoresheye rurimo rw'ikigande ahubwo mfite amazina menshi ni Seti Santos aka Lenzo CEO Kabas TV show I'm the one and only the reality swagarifiki bande mo mali ya dance ya pande si wa kisi ya bande muri ya pindi city si ya kangas nga aha ni kwa kundi nyine abiri mu kira 3 kunya 5 kwitaka Kabas TV show respect for everyone right ni CEO rero twakiriye wa Kabas TV show akaba ari nawe wayishinze akaba ari nawe ukurikirana buri bimwe byose twebwe mwumva turi inkoma mashyize batwaje kumukomera amashyi sibo Kabas TV show wenda nari ntangiye mbivuga ati abantu bari kuyikunda abantu bari kuyikurikira yurebye mu gihe gito gishize uyitangije naho igeze biratanga icyizere ni support gusa ni respect kandi no gushimira cyane abafana dukurikirana ntabwo babyoroshyerega buriya kireka mbyihorere giye giye nabwiye ni kimwe rata basore bajyanga abantu muri Kabas TV reality mwana saluti kuri data zanyu ku mwanya wanyu mutanga reality ni byiza cyane ariko ntabwo tuzarekira guturagurika twebwe ariko ngumaze iminsi unatukaniraho nukana nukabande abantu ngo kabatambikiye aya nakatambikiye banyiri byondo barantu bareba se banyiri byondo bajya agenda bakamenyera abantu bakodesha kandi bakibagirwa ko iyo nzu atagira ngo ifateho itafari arirye nanjye amafaranga afite ntago nayararaho ariko ruvuga ngo tujye tujyanirana mu mucyo kumvikana kandi tugiyega nibyo kwisi hese kidasakaye nubwo buri muri Amerika ntago ibisakaye ibyisi si forever reka reka isi nta muntu yisarura eh ariko ni forever The Ben afite akarimbo kitwa ni forever oya uri yavuze ngo ni forever mundi ni forever ikintu bisobanuye se forever ni ibihe byose ugihari ariko maze kuvaho ntago ubugihari nyine ahubwo ako karasobanutse ni ibihe byose ugihari forever tugihari ariko ni ducaho tuzaba tugiye n'uzo ko bagiye gusezerana vuga ngo tuzabana karamata tuzabana burundu tuzatandukanywa n'urupfu iyi nzu bayisenye ntago bakitwa kuri yanzu oya ibyo yakoze iki ibavuyo bahita ku kibanza mvuze The Ben mvuga ni forever ni ndirimbo ye aherutse gushyira hanze n'umufasha we wikeza Pamela ariko ndabizi ko nawe ukurikirana ibintu bya muzika ndabizi ko ukurikirana ibi bintu tubamo ejo bundi hadutse ibintu bita team B ubwo na amateam abantu barayazi babagereranya Bruce Melodie na The Ben nawe turahuye wa mungane wowe uri kuyihe team uri kuri team The Ben uri kuri team Melodie
niba ubyumva cyangwa se hari team wisangamo. Oya nge ndafite team rwose muri aho babiri mfite ikipe yange mfana. Ni team B. Yandi. Ya The Ben. The Ben. Na Bruce Melody ne ba mama rukugereranya burya numvaga ngo team ngo B ngo na team B ni Ben na Bruce rose aba abantu bagereranya abantu babiri bo urumva ari bazima kubera iki oya naye mukaje mukabye none ngo ubwo mwafashe nge narinzi ko wenda turi kuvuga narinzi ko bari kuvuga kundirimbo oya no kuvuga ngo hari abantu bemeza ko banahamya ko Bruce Melody arenze The Ben bagatanga na fact hari nabandi bemeza ko The Ben arenze Bruce Melody bagatanga na fact none wowe uragira uti ngewe ndi kuri team B ya Ben narinzi ngo Justin mu bahanzi bacu dufite babiri mu ndirimbo zabo hari rya yakoranye na Shaguria niyo nguyu forever ndinze ngo nibyo bagirenye renye oya nabahanzi ukubashira ku munzane oya ni nko kwafata gatanu ukabigeranya na kabiri kandi byose ni imibare birabara ni imibare ariko ntago bibara kimwe nihe mpamvu wowe uvuga ko Ben ari we wa mbere uri kuri ntuza tugabanye gusinda mu bwonko sibyo dushishoze turebe ubu koko Bruce Melody na The Ben ibintu The Ben yakoze Bruce Melody yagira muri kimwe cyakane nibyo dushaka kutwereka ni bihe noneho yakoze kandi turagurike rero mwicare hamwe mbabwire ukuntu byatangiye bazana gasonga bugari The Ben is the first nuwa mbere akanikurikira impamve nyi ngiye kuguhereza first of all The Ben afite injyana aririmba yego ni R&B yes The Ben is very look nice agaragara nk'umuhanzi yego The Ben yagenze henshi yes The Ben yabaye America The Ben azi indimi The Ben azi Kinyarwanda The Ben azi Giswahili The Ben azi Kiganda The Ben azi Cyongereza ahantu hose agiye abari mu rugo Bruce Melody ariko nawe nta hantu na hamwe mu binyamakuru byo hanze bari bamwakira ngo akenere umusemurira reka tuvuge ngo oya ibyo ntago ari ngombwa ndavuga kumenyekana ahantu burya hari ahantu wisanga yes rero The Ben na Bruce Melody my friend wa muntu uri kuri Kabas TV Bruce Melody amine The Ben arambara kaberugwa Bruce Melody nawe ararebebwa bro kuri wowe ntago ngenda vuga kugitsobajije nge okay harundi duhuje banza turagurike umva harundi duhuje kuri iyo mpamvu The Ben ni muhanzi bavuga ngo reka mushyire muri clipe yes agaragare The Ben azi ku performinga yes The Ben azi kubyina nubwo atari cyane none se ngaho mbwira uhera he ribanza ufata isura ya The Ben ufata isura ya Bruce Melody ubishyire ku munzani ariko Bruce Melody aramurenze bro amurenze kuki rero sasa ngiye kuguhereza ubundi mwese muri guturagurika cyangwa mwese murasakuza ko ntabwo muzana byavuye Bruce Melody agira urwango ruhoraho muri we yes byagenze oya ibikize ibyo uvuga tutazaho byavuye aha uraje uhamenye Bruce Melody ni umuntu ugira ishyari nabigarutseho mu bigarutse twagiye dukorana ku Muyange TV abenshi mwarabibonye Bruce Melody ni umuntu ugira urwango muri we Bruce Melody ejo bundi yaravuze ngo muri Kigali Today cyangwa ari Kigali ibyabyabire muri America ni Rwanda Day muri Rwanda Day umutipe araje atubwira ngo The Ben ngo yampobeye ngo yangakundekura The Ben yaguhobeye yangakurekura nase ibyo urumva ko yese bafata nk'iki nk'ikibazo urwango rwa muhungu urumenye bayibaza ama Jide Black ubwo rero filime ngo zatangiye muri ready tujye ngiye kubahereza amakuru from A up to Z mu kigande ngo babwita ubuki ubunyenyoko ubu tujye gutanga ikintu bita ubunyenyoko my dear my friend ndagira ngo ibintu mu bijye mu bitandukanya nimugoze ngiye no kubigereranya hagati ya Bruce Melody na The Ben urwango ruri hagati ya The Ben na Bruce Melody ntago ari beef ni urwango muzano rwavuye ku ndirimbo ya boda boda why iriya ndirimbo ni yazanye ibibazo mu Rwanda why The Ben yakoranye nande na Diamond Platinums aho ni urwango rwatangiriye rero
ibintu bitangira mu matiko kagira inkuru ibintu biraza buhoro bigeze kuri Bruce Melodie ha mutima urabyumva guturika iri ndirimbo rero ndaza no kubereka gafoto cyangwa tukabereka kanya reka tugashireho reka tugashira gafoto ka Bruce Melodie ari gusaba The Ben selfie ngiyo foto mubona ni iyo foto no yireba iyo foto ziyasokeye 2009 muzika igitangira oya gusa simbeshye na 2009 ni 2020 2020 iyo foto ureba aho ngaho rero Bruce Melodie ari gusaba ntuza The Ben selfie amasaha yo guturagurika yagezeho wicara nkubwira ukuntu byatangiye ubwo rero Bruce Melodie yari yashatse kuba inshuti yande ya The Ben The Ben nta kibazo agira nta urwango agira reality amusaba korabo korabiraza bagiye no kuyikora ubwo icyo gihe ntuza gayeri yamanejingaga nde The Ben ese nuko byatangiye mwibanga rikomeye none The Ben ariko The Ben akajya yifunga nyine kwa kundi nkuko ubizi yagiye muri America The Ben yakoze umuti igihe kinini The Ben is so smart The Ben afite abantu benshi bamukunda The Ben n'amafaranga yari afite rega tubigarukeho urumva none umukaritasi ngo ninde ngo ni gayera aravuga ati rero The Ben ntago ari gukora ibyo nshaka arifunga ngo ntashaka kuza nga joking kuri YouTube channel turi mu muziki wo guturagurika ntashaka guturagurika ati umuntu ashobora kutazacuruza ari kuko ari yubaha tubyite kwiyubaha se yiyubaha ari The Ben ari yubaha is so smart buretse ako kantu tubanze nako tukanotinga tukavivure umuhanzi itonde umuhanzi udashaka kugaragara mu itangazamakuru udashaka gusabana n'abakunzi be niho dupimira umuhanzi wiyubaha ndashaka yego cyangwa oya urabona ubundi banze umbwire ngo yego cyangwa oya oya ntagaribye oya ntagaribye none The Ben byakoze ariko The Ben ni kamere ni kameze ahubwo reka tuvuge ko ari kamere naho tureke kuvuga ngo ari yubaha cyangwa iki kuko umuhanzi wiyubaha ntago tuzamupimira ku muhanzi wifunga kuriya sibyo gusa nanone niba ari natire ye ntago twayimurenganyiriza reka dukomeze none rero gwagayira avuga ati abonye ko The Ben atari kubikora ibinashaka kandi The Ben nawe uramuzi abashaka kugira ngo avuge ku bintu bihari bizima bishinga niba ari gitaramo tukiganireho niba ari ugana kwe nta parera byo guturagurika ngo nuko maze ngo ngewe ngo ndi gutaha ngo berekane amafoto ibintu by'ubuginga nk'ibyo ngibyo reka The Ben ego umuntu wabaye muri Amerika ntago ameze nk'umuntu usaziye muri Afurika that is reality cyane umuntu ubabayeho muri Amerika imyaka irenga itanu my friend abafite ayicu yindi ntago yagiranye ni umva ayicu ya The Ben ntago yagiranye ni ya Bruce Melodie IQ ye iri hejuru cyane umuntu wabaye muri Amerika iyo foto twaberetse katuyibahereze noneho furu iyi foto nkuko muyireba ntandi hantu wayisanga ku isi ni Kabas TV yonyine ifite Bruce Melodie Matayo ari gusaba The Ben selfie na ya club bari bateguye rero birangije The Ben aho ase iri wayo ko yabaye itwone twakora korabo ya indi yacu twapanze uzwe namubwiye irabwe ati nta mwanya napfa kubona kuko nta mwanya w'abantu nkamwe ngira niyo message mushatse nayo baheretse ako nuko nani njiriye mu buzima bw'umuntu aho ndaza kwibereka iyo message yari kuri Instagram nuko yaje kuyisiba ngo nyinda yifite The Ben ahita akora iki ahita boroka mu gihe arabwe ati Matayo araboroka nurira naraboroka urwango rwo rurangaho ubu ni ukuvuga ngo aya masaha rero impamvu ashaka kubagereranya ni ukubera ko kigayeri kubagira ubundi abanyarwanda kugira ngo batangire kugereranya Bruce Melodie na The Ben uzantu byahereye byahereye ku gitaramo cy'i Burundi ubwo ko kigayeri yafataga amafaranga akayohereza ngo igitaramo cy'umwana gipfe bakamurwanya na Matayo ariko asubwa kuko mu by'ukuri urafata itara ryo ku muhanda urigeranye n'itara n'agatado bako mu nzu kwerekabuje ubundi iyo ntibibaho uzi iritara ryo ku muhanda amashanyarazi ikoresha ku rwangana urena na buje uhuhe kazima buje ni Matayo Bruce Melodie na coach Gayeri we ari nabo bantu bari kwica umuziki nta n'ikintu kizima bari kutwunjiriza nk'umuntu bibamo imboni umusesenguzi wabigize umwuga ibi bintu biri gucuruza biri kwica uruhande rw'umwe kuri umwe babikomeze wowe ubibonode oya ibintu babikomeze kuko ntabwo byashira kandi Matayo afite urwango rukomeye ubundi hari ikintu bita beef urumva kuba mwahuriye mu kantu byose mukajya kutumvikana ahubwo bitari bya buri gihe ngo bigumeho urumva kiraro cya Matayo cyo kigira urwango disiriyariti uri umuntu ari kubwira neza ni ama Jide Black niwe muntu waba bayagira naharira
aravuga ati kweri kweri nejo bundi baramubajije kwitangaza makuru rimwe atari kuwundi Bruce Melodie agwaye kura baravuga ati kuraba twakonyeza irahagije nashaka n'umuntu nkorana nawe ahujya nkora ni rya matayo ko Bruce Melodie we Bruce Melodie afite ibibazo byinshi mu mutwe we bayiza nuko bitakunda ngo mbaganeze kuri story y'ubuzima bwa Bruce Melodie cyangwa mbakire mu mayange Bruce Melodie afite nyina yabanwitaga muteteri yaje kwita imana imana imuhirwe idashira ahari mu ijuru kuko kw'iburyo kw'imana Bruce Melodie ninde uzise waba uzise Bruce Melodie cyangwa ufite ifoto ye tubyihorere twabanye ifoto ya nyirakuru Bruce Melodie nawe ngayo ngiye kwacisha aho hasi Bruce Melodie ari gushyingura nyina na Bruce Melodie ari gushyingura nyirakuru isa Bruce Melodie yashyinguye ryari abahe Bruce Melodie nta bene nyina agira Bruce Melodie nta bashangaza agira Bruce Melodie nta anka agira Bruce Melodie afite barumuna be Bruce Melodie yavutse ari ikinege Bruce Melodie matayo umwishinzi tuzabaca pe party tous umutima we Bruce Melodie afite tuzabakubite party tu oya nta kibazo njya amakuru yose nzanyazana ukomeze sinjya I'm not edit this is the reality sinjya editing ikintu ndaguye ikintu gihari so twavugaga kuri beef yatangiriye beef yatangiriye ibujumbura Gael coach Gael afata amafaranga akayohereza Burundi ngo igitaramo kimwe n'abakibona nize kuko cyagombaga kubera ahantu cyagombaga kubera so cyabereye ibyo mwarabimenye kibo yozuko byarangiye igitaramo cya DB n'ikibereye ku kibuga cya police yego urwo rwango rano rwaturutse no kubera uri amatayo wacu ngo ni Bruce Melodie ariko abantu mugiranye bari abantu babiri n'umwe njye mbagiranya pe mbaze impamvu ya mbere nakubwiye ku DB ni umuhungu mwiza cyo ni cyambere microphone iramubereye kamera ariko bwiza naga ari bwo twagenderaho mu muzi oya turagaruka tukuganiriza nyine impamvu umuntu agomba ku mustari ninde ntago mwebuka diamond akiza cyangwa harmonize ntago bikuntu basaga nta cyahindutse yarahinduka amatayo hatage harabura iki ngahinduke rebe ibyenda abayambaye sibyo ndavuga Bruce Melodie rebe imyenda ajya yambara n'ukuri kw'Imana no mwishuru umbwire ngo byonyine nubwo indirimbo yafite nziza bimeze gute ntabwo yaterapeti umuntu runaka w'umuhanzi kugira ngo akore n'iki korabu ari ukwambara ari uguperforminga ari ukwakinga muri video yose ni matayo so Bruce Melodie ntimwajya mwugiranya na The Ben ni umuntu wambara akaberwa n'umuntu uzi kwambara urumva ni umuntu uzi guperforminga ni umuntu uzi gukontrola ijwi rye ni umuntu ushobora kwiyubaha ahantu runaka so my friend ntimuzongere kugereranya Bruce Melodie na The Ben twari turi ku musozo Renzo wavuze byinshi ni beef yavuzwe buri muntu afite uruhanda reka bariko tubivuge nkuko bivugwa buri muntu afite uruhanda umva ntago The Ben ari muri beef zanyu na Bruce Melodie Bruce Melodie ufite ikibazo ku mutima ntago ari The Ben ko The Ben warabwiye ati se ko twumvishe ngo Bato igiye kuba ya Bruce Melodie nawe urabyumva ati kati ntago ngende mu mwanya wa Bato ahubwo na kuri ndirimbo na nkore ndirimbo dushimisha abafana that is IQ American urumva mu gihe uri atega indege bagiye kumurongora cyangwa se afite ibindi bibazo agiyemo tukabigarutseho nyuma yaho uriya yabaye hanze azi ikintu bita umunyafrika ukuntu atekereza akamenya n'umunyamerika ukuntu agenda so ni mpamvu Bruce The Ben ibintu bye biri kumuki ku murongo ntago ari beef rero mutazanya kwita beef ntago The Ben afite umwanya wo kujya muri beef na Bruce Melodie ko Bruce Melodie ni umufana wa The Ben ejo bundi yaje aritwikira ngo maze ngo muri Rwanda Day ngo backstage ngo mutipe ngo yamfashe arampobera ngo yangakunde kura ego yagufata akasa kubaza iki Renzo tugana ku musozo w'iki kiganiro uko bivugwa buri wese ari kurwe ku ruhande rwe undi ari kurwe ariko wowe ubibona mu ishusho yagutse cyangwa se uzi n'inkomoko yabyo ni nk'uwe mwanzuro wabivugaho nibikomeze ntacyo bitwaye ntacyo byica ntacyo bikiza tugana ku musozo ikintu twagwana kimwe cyonyine ikintu twabwira wenda abafana b'umuziki hagati ya The Ben na Bruce Melodie kintu ngo bakorane kimwe cyonyine mw'ibintu mukabiginjiremo cyane kandi ngo bihindure ibintu bidafite agaciro nimugaje ngo hagaciro sibyo biya nta gaciro bifite kuko The Ben mu gihe adafite umwanya wabyo ngo abihereze agaciro kanini wapi The Ben yaraturitsarira kuri stage The Ben bara n'umuntu ugifite ubumuntu ni umuntu ugira amarangamutima ya hafi ni umuntu nkuko yumva atahemukira mugenzi we niko nawe yanga guhemukirwa so niyo kintu cyamurijije kuri ya kuri stage bitewe nibyo yamashije kumenya
fo abantu babiri bifataje ngitaramu cyanje bakice ahubwo se bo bagiye bagategura nabikindi nabakaza akaba supporting so iyo collaboration rero yagombaga kuhaba nuko byagenze urwango rwa Bruce Melody na The Ben byaturutse ku ndirimbo ya Why Why The Ben yakoranye na Simba Diamond Platinumz Tanzania ariko Gaeli niwe washaka Gaeli niwe wabishyize imbaraga ashaka ko The Ben avamo muri diru indi bakayikorana Simba ndetse na Bruce Melody ariko bitena connection yari hari iyi umugore wa Diamond Boss Lady Zari akaba ziraye na The Ben ndetse na The Ben akaba ziraye na Simba byarangiye Bruce Melody Matayo wanyu bamuhaye X aravuga ati yo sura yawe ntago yaririmba hanga muri Tanzania ntago The Ben twa mu canceling ngo tuzane wowe wangagiwe bahise birukana Matayo The Ben agira kuri ndirimbo n'urwango rwaturutse rwa The Ben na Bruce Melody na coach gera akaba rubyishye inyuma kandi we manager yari Kabas TV show kore subscribe cyangwa byihorere respect na kindi nange ndenzaho sibye gukoma amashyi cha ni nka 20